Bari we narize nka papa, ibintu nkoreye. Umva, subirayo, uri kumva? Ugende wirde pasi, uri kumva? Umufate, uri kumva? Umufate, umukatishe, winyese winyesemo. Papa, ngende njye kwinyesura. Niba ari wowe ubizi rero, uzaze ubikore, kuko njyewe wa mugore ntabwo ashaka Hanyuma kwinyesura. ninjye nzatera inda umugore wawe. Ni ngo uzazimunerere ko byananiye se, ngende nzabigenza gusa. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Bica mu kwaha ah. Umukuru w'abaraperi bica mu kwaha, nizenje gusa ni nka rap nyarwanda byo gukina amabyi kuri sede abasanze baza badusubiza rap, mbafashe imbagaze bwuma muri uyu muziki ninjye kibamba bamba fo. Ibiki se sha? Byihorere. Mbese uri kujya hembo ko mbona yukoreye imisaswa? Umva, bica mu kwaha ryari imbere, ubu ntabwo bikiri bica mu kwaha, ni ukugorwa gusa wa mwana, byihorere. Yego, ruva ngo ufite agahinda. N'akagira. Bimeze gute? N'akagira. Yego, mbona None ufite se amabazi uri urabona kwamagana afite umuhanda. Ibasi n'imisambi, ariko nta gahinda afite. Ubu umugore aranyirukanye. Rwanda twabona. Umugore yanyirukanye. Ushatse kuvuga ko wahukanye? Umugore aranyirukanye, ubu ngubu ngiye kwa papa. Mbese wowe uri umugore? Aka nakumiro noneho nyiranya. Kamashyi utuntu hano tuvugane neza. We rari mutazi ibintu, ubu ngubu bisigaye byarakaze, nabivuga ngo umugabo ngo iki, nanjye ndahukanye. Dore umugambi nawe ngo ntabwo ngo nzi gutera akabariro pe. Ntabwo uzi gutera akabariro? Kandi nta kuntu naba nagize akabariro mba nagateye none pa. Mbese mwashakanye n'umugore uzi ko ugiye gukora iki? Ese nzi gutera akabariro, ariko imbariro naratesha zashizemo pe. Byarakunaniye. Namenye ako kantu ni Uratera kabi. wowe ugumva nta kintu kiri kugenda. Imbariro ndazitera wa muntu, byihorere. Yampaye nka. Dore nk'ejo navuye mu kiyede, mvuye mu kiyede ndaza ndaryama, akabariro ndagatera, hashize akanya nyuma y'iminota nka 30 Mwana we. ngo njyana none gutera akabariro, ako kabariro ni aka. Ariko abanyarwanda twabona ibaze. Yawe. Ibaze njyewe w'umwana. Eh. Urumva mfite imyaka 16 nzi gutera ibintu by'akabariro, ndabize ko we ntabyo uzi. Turashize none akabariro, wowe umwana ejo bundi uzatera akabariro. Njye akabariro ndagatera. Njyewe narifashe gutyo ko ngufata umunsi umwe ndajya mu ishyamba cimbariro. Ndabyumva. Umva, ndazica rwose, ndazandunda mu rugo, ariko umugore ntago anyurwa, ntago anyurwa rwose. Baba we, rubanda twabona we. Mwabona ute? Akabariro ntabwo ukazi? Ni akahe? Ye baba we, ni inshingano z'urugo. Inshingano z'urugo njye sinzikora. None nazo ziwe bitagukwa. Ndahaha nkagira ute, nta kintu nakora pe. Urashize none. Ariko umugore ntago anyurwa, ntago anyurwa. Wowe ubundi reka nkubwire, kabishywa bakwirukanye neza, uwo wari umva nagufashe cyangwa zitambukire. Ariko rwose Igendere. ubu nafashe umwanzuro pe, ubu Igendere rwose. Ubu ngiye kwa papa. Papa nawe niba ari bunyemerere sinzi pe, akabariro karananiye pe, gatumye ndusenya baba we. N'imiti ntibayifata. Muraho ese Beyatiri, ni wowe? Naho ubundi se yewe kugira ngo ndiho, dore wa muhungu wanjye aherutse gutaka nyine, kamwe gaheruka kwibere ka bucura kanjye kabica mu kwaha. Dore yewe ntangiza kusura kandi shamba numva mukumbuye. Yewe ndabona kaje, ndabona aravuretse. Yampaye inka turashize. Papa. Yo. Mwari muraho? Muraho muhungu wawe. Mukomere cyane. Reka. Ari ndazwi, dore ko Dore usanze ndi kuvugana na wa mukecuru kaka wawe. Nuko rero banza ushyire tuno tuntu mu nzu nyine turabivugana. Yewe ni n'aka gatelefoni nze ngushyire mu nzu ushaka. Usigaye warateye imbere muzehe. Mba nateye imbere. Banza utushyire mu nzu. Papa. Yewe naho ubundi se mwana wa byagendaga? Byari byagendaga, dore ko ntabwo bigendesha amaguru cyangwa amaboko, ariko byari biri aho ngaho da. Oh, muraho murakora? Turaho rwose papa. Yo. Gusa ariko ni njyewe nyine nta miramukire, nimeze nabi. Wabaye utese sha? Wahora n'iki? Dore umugore wanjye aranyirukanye buriya, ariko utagira ubu ndi kuba aha ngaha ni ahantu umugore wanjye aranyirukanye. Ubwo iki? Hi. Urahukanye se? Ndahukanye. Neze naryo. None se sha, Hi. kangaho umugabo yahukana? Da mama, ibintu byarakaze da, ubu dore nahukanye dore. Ko twabanye na mama wawe, wigeze ubona njye nahukana sha? Gusa umugore byari ankubise ikintu ankubise umujugujugu ngo bitanu mu bitugu nitangira nirukanka. Erega wishakiye isasu ga. Uriya mugore ni mubi cyane. Nanjye reka nanjye ntago nari namushimye uriya mugore haba umusha umugeri mu bukwe. Abo papa rwose njyewe uriya mugore nanjye buriya ni ikintu cyatumye mushaka. Uriya mugore ubwo twazaga mu bukwe akamusha umugeri nagiye kugusabira. Mwana wa numvise bikomeye. Papa, iyo mbimenye, iyo mbimenya pe, kuko none imigera nkubita. Ejo yankubise umugeri wo munsi hano munsi sha. Ese ubwo nazakumenera amanuze sha? Ahubwo se hasigaye ayahe se wa muntu we papa? Ariko hasigaye uducimba twayo. Ariko wa mwana we, mbwira ikintu umupfu utamishe. None umugore wanjye ngo ntabwo ngo ndi gutera akabariro, kandi nako ntagize naciye ibiti imbariro, ndaza ndunda mu rugo imbariro nduzuza, ariko umugore wanjye ntaganyurwa pe, ntaganyurwa. Ariko ikintu nzakora. Ariko se Sabizeze we. Oh, ese ye wa gicucu. Dore akabariro yakubwira. Ni akahe? Ni hahandi uzaba uryamanye n'uwiwawe. Mbese se turyamana? Turyamana? Muraryamana, ariko kuryamana biratandukanye. Hari ukumwihunza, yagukurura ukumva ukamusanga. Reka, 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 kurara jye, reka, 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 yankuruye mpita nirukanka, nsohoka nkajya kurara hanze cyangwa nkarara mu cyumba cyanjye. Umva Ntabwo rero, byakunda. warwana we, ni ukuri ngo z'iki gihe aho kugira ngo aguce inyuma ajye kureba abandi, muterera akabariro nk'uko abigusabye. Njye Icyo akabariro? bita gutera akabariro. Ni gute se? Mbwira Ni neza. ukwinyesebura. Muze. Kwinyesebura. Kwinyesebura ni ibiki se, muze? Kwinyesebura ni ibiki? Nyine urabona, ni ukwinyesebura nyine, hari ukuntu nyine ni ukwinyesebura. Wa rwose muze, njye ibyo byo kwinyesebura ni iby'abashitani. Ibintu byo kwinyesebura mu izina rya Yesu pe. Yewe. Oya. Niba ari ibyo rero, ndumva uri imbwa pe, ndafasha bino bintu. Ugira usubire iwawe, reka nkuzanire ibintu Oya. byawe. Ntabwo nasubira mu rugo rwose papa, ntabwo nasubira pe, ntabwo nasubira mu rugo pe, uriya mugore yaje. Urasubirayo. Oya pe papa. Ni izina pe. Oya rwose papa, njye ntabwo nasubira mu rugo pe. Urasubirayo. Njye ntabwo nasubira pe. Ahubwo enda ibikoresho byawe. Neza papa, ubwo neza neza koko. Oya. Ko ari we nari nizeye nka papa, ni ibintu nkoreye. Umva, subirayo, uri kumva? Ugende winde pasi, uri kumva? Umufate, uri kumva? Umufate, umukatishe, winyesebo. Papa, njye ibintu byo kwinyesebura, niba ari wowe ubizi rero uzaze ubikore, kuko njyewe wa mugore njye ntabwo nashaka Hanyuma kwinyesebura. ninjye nzatera inda umugore wawe. Ni nubwo uzaze uyimunterere, ko byananiye se, njyewe nabigenza Wowe gute? uzamutera inda, uri kumva? Uzashyiremo vitesse ya mbere utumukoco. Ibyo by'amavitesi rero papa. Sawa sawa, ubwo natinze. Ahubwo se papa, neza neza urabyanga abo papa wambabareka kuko ukampa icumbi kuri wa mugore agiye kunyica, hakuma neza neza koko gutera akabariro neza neza koko binkozeho. Reka nanjye njye kujyana, njye kuba mu muhanda, nakundi uriya mugore ntabwo namusura mu maso pe, ayiwe. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.